Gusa. Chéri, waramutse. Waramutse, waramutse ibikira, wandamukira. Uramutse unsakuza. Si ubwo wakagombye kumbwira nabi imbere y'uyu musore? Chéri, ntabwo mba nkeneye stress nyinshi, urabizi, sibyo? Akazi dukora karagoye, gasaba ingufu ndetse no gutekereza neza birambuye, sibyo? Ese niyo mpamvu wambwira nabi imbere y'uyu musore? Birakureba, birandeba se? Si ubundi ushinzwe iki muri runo rugo? Uyu nguyu ni umukozi nkuzaniye, uri kumubona? Mubonye sha, arabikoresha. Uyu ni umukozi nkuzaniye, sibyo? Amwereka ibyo ajya gukora, arabikora ate, arabikorera hehe, sibyo? Naho ibintu by'ubunebwe, ngo byarakunaniye guteka, ngo byarakunaniye gufura, ibintu by'ubunebwe ntabwo mbishaka. Ariko ibyo bintu Wigize kuvuga nabi. Ikigoryi kizezenge. Ntabwo wakihangana imbere y'uyu musore koko mushyashya? Ndi kumva urimo uranira n'iseseme. Umuntu utazi guteka, buri gihe abakozi hora umvuzaho umunwa ngo abakozi, abakozi. Kumva urimo uranira n'isereri. Nta kibazo, wigendera. Mama, ameze neza? Meze neza, nta kibazo. Nishimiye kukubona. Ni ukuri, ni karibu. Mwakoze. Twagenda nkajya kukwereka akazi uko gateye. Nta kibazo. Buriya ntibigutere ubwoba, niko ateye. Sinamutwaze aho bamwereke. Chéri, waje ukabanza ukanywa icyayi? Ariko ubundi reka mubaze wa mugore. Wambabariye. Iyo urimo uraza unkorakora, unkoraho, wumbaza iki? Ese ubu ngubu waje ukabanza ukanywa icyayi? Iri kote se basi warihanaguye neza ku buryo uzi unsiga ibyo bivuga? Numva nkubwire. Reka nkubwire, ceceka aho nshaka kukumva. Buri munsi uzajya ubyuka umunwa mu matwi, wanyweye icyayi, wanyweye icyayi, hano umuntu wo kunywa icyayi watetse. Ese waje Cyangwa uriya mbwa ni umukozi yatetse. Uriya mukadogo wasinyaze guteka icyayi mu ngwino. Babarira. Wambabariye ariko ajya ku kazi nta cyayi unyweye. Wongeye kandi ibintu byawe byo kujya mu kazi ukagatangira kumpamagara. Niko, kandi ibintu byo kugera ku kazi nkabona urimo urampamagara, ibyo bintu byibagirwa aka kanya, sibyo? Ugenda wumva ngo chéri, ngo chéri, ngo chouchou, ngenda amashu, ngenda amashu yawe. Mbese mba nkuhamagaye nkwanze? Guhora umpamagara mbuze akazi, umwesha umwanya, nta soni. Ntabwo ndi bwongere. Yego ye, dore rega arimo aranandeba. Fatwa hano ngira ngo ni akabwa gusa. Nta kibazo, urakoze. Mama, ameze neza? Meze neza. Niyo mpamvu nawe utameze neza. Nawe nta kibazo. Nabi bose babyukanye kubwira nabi. Niko yateye iriya, nta kibazo. Urangiye nanamutinye. Mu byo ntinya kubwira umuntu nabi aje n'abashyitsi. Yewe, ni uko byakira. Ariko se naho meze bose mwangiye, ariko nubwo nyine bamubona ngize bya danger, bya danger. Yewe, kubera kugutera ubwoba ko ateye. Hano mba mbona yazagira icyo akanjishamo twa left and right. Oya, ntabwo yagera kuri urwo rwego. Ntabwo zigenda mwitonde. Oya, ntukamutinye, ntukamutinye, nzabanya nawe turaziranye, nta kibazo. Ariko umuntu nyine n'ibyo ageze mu Kinyarwanda bita kurenza ugasiga. Oya. Niyo aje rero ntabwo narakara. Akantu kose avuga ngo bita mwereka ko nansetse nyine, ariko mba nyine nsetse umutima mbabaye. Niko bigenda, no kari utuntu uba ubonye ari ubwa mbere. Aho nta kibazo. Mutira ahantu heza, narahishimiye. Ni ukuri murakoze. Mu cyaro iwacu ntaho haba hameze. Mu cyaro se, mu cyaro no mu cyaro atandukanye no mu mujyi. Reba nk'ibi bitara, reba mu cyaro twicara akadoba kakandi bashyiramo igikino. Ubutaha. Urutamba ko mu munara hageze aho ariko bicamo urutamba na peteroli. Cyangwa se twabura peteroli tukafata iginoze igikara cy'umuzingo nk'igiti tukazunguza gutya, tukareba ko tugira mu nda y'ijoro. Bibaho. Ariko humura, nta kintu azakugira, ni ugutera ubwoba nyine. Nanjye nikishiriza amata umwana wawe wanuze. Jya umenya ubwenge. Zakoze nasanzwe inama y'Imana yigendera. Uracishamo nyine akabyakira. Ese icyo ni icyambaye kukabura? Kakaruse hana agasanzwe. Sikagura amamiliyoni. Rero ubanza umenye ibibazo. Aya ya mafaranga uzakumenya uzagura biheri cyane mu cyaro. Sigomba kuba umwana mwiza. Byakoze ibyo mwihorere byiza, niko ateye. Rero ndumva umutwe ananiwe, reka njye kuryama usigara mu kazi. Jya kuruhuka dore bose arangije ikibazo gutunganya. Oya, nta kibazo. Nakubonye, nakubonye, nakubonye. Dore mbese, ariko wowe ni ukwirirwa usinzira gusa, nta kindi ubashije hano. Nijoro ntabwo uba waryamye, kumva nzi kuba warayongonera. Ni gute uza no ugasinzira koko? Dore uko kireba, ibintu byose byarakunaniye. Igihe cyose ni ugukuza ubunebwe, ububwa, ubute, ububeba, buri gihe buri kandi. Ubundi hashatse abagabo ba kera. Ariko wasize kuvuga neza. Ase ugira ngo umubwire neza gute? Nta cyiza ushobora kumbonamo, nta cyiza ushobora kumbwira. Ibyawe byose uhora ubona ndi mubi, nta munsi n'umwe mba nkubera mwiza. Ariko se ninde wakubeshya ubundi ko uri mwiza? Ryari se? Reka mubwire, ntabwo umuntu yakubona ko uri mwiza kandi n'ubundi utari mwiza. Ntabwo wirirwa ubinyereka se? Ntuzi guteka, ntiwakoropa, ntiwahanagura amadirishya, ni ukwirirwa usinzira. None ngo uri mwiza? Ni byiza nagukorera ntabwo wabibona, kuko uhora ubona ari ibibi nkukorera gusa gusa. Icyo mubwiye cyo, ibyo bintu uri kumwe ngo ni byiza wankorera ntabwo nabibona. None se ni gute nyine umuntu wagira ngo hari izindi rombi zikurimo? None se umuntu uyoborwa na rombi yakora ibyiza? Nta cyiza ukora. Nubwo se waba uri mu biki? Muri iyo modoka wikubise hasi wari kwakusinzira uri mu biki? Ariko nta kibazo, ibyo narabimenyereje, ntabwo ujya untungura. Kamenyerwe n'iminsi ugasoma. Ariko mwana we, nubwo rushaka koko, ariko nzarugumamo, ntaho nzajya ye. Yanduka, yansuzugura, arabyemeye. Urambaza iki? Ariko si uba ushaka iki? Akunda ubu umwanya wose uzajya wita ku kazi. Ariko se sheri, ntiwongere kunkoraho. Simushaka. Ase urampindukiza, umpindukiza iki? Kirihindukira. Waretse nkiryamira neza. Si ubwo waje. Simushaka. Kamubwire rero, ntabwo uba wariye, ntabwo mba najya kugushakira ibyo kurya. Stress ziba zinyishe. Stress. Reka niruhuke. Navuye iwacu nje kugira nte? Ibyo waba waraje gukora byose. Kandi sheri, nongeye no kunkoraho, Ariko umwanya wose uzajya uba uw'akazi, ubundi waje simushaka. Akazi nawe. Gusa ibintu umuntu aba yakoze. So, Se kutiyorosa buno businzira. Mwese simushaka. Sheri ngwino turyame. Waje? Ngwino turyame. Ushaka kumfata ku ngufu? Turyama turyame. Ntabwo ndyama nawe. Ndagushaka. Ntabwo ndya kandi ndajya mu cyumba cy'abashyitsi. Ndigendera. Mbabarira. Basibuka ko ndi umugabo. Se nk'ubu ngubu koko nahiye iki koko? Ubu Usubira nawe uzajya uha akazi, ntabwo ubona ko mba nkukeneye. Mba ndi mu kazi nyine, ese siyo mpamvu urya? Ntabwo wariye umureti mu gitondo, ntabwo wariye ifiriti. Ngo z'iyi minsi. Babarira, babarira. Ngaho ryama. Umuntu usengewe abapfa baramuhamba kubera uburyohe bw'amazi we kizagera kice n'undi ifunguro ryishe umuntu ushengewe. Mabuja bagize mwamutse neza mabuja. Murange ahubwo se mabuja hari ahantu uri wanshimye ahangaha mabuja muzaho ntari kwikora pe. Hano turabona akana gashyira mu mugongo wose. Bikora rwose. Ubundi boss buri apfuye sinanamuririra. Oya. Cya boss ni ikigo. Yego. Ariko wabonye ukuntu akubwira nabi. Ubu hari igihe cyaba kigiye kumbwira nabi ariko no kukica. Buriya uzi ko nize karate. Buriya cya boss kiramutse kije. Nize karate. Yego desi. Imbere yanjye boss. Akadamu. Oya. Bari kumuceka. Namuceka gusa se ahubwo. Boss nahita Mukorere. Komeza ibyo wari urimo. Kidasanzwe. Yemi sinanakonje. Amba. Ndavuga se. Ariko muda nako gasuzuguro usigaye ugira. Nasoni. Se burya mbega niyo mpamvu wahoraga umbwira ngo zana abakozi ngo zana abakozi. Kandi ugasanga urimo urataka abakozi b'abahungu. Warangiza ukaza kwirirwa ushima umukozi imbere yanjye. Basha ndakwirukanye tugenda. Aho kugira ngo umwirukane nsigaye turajyana. Okay, ibyo nabyo. Mugende mufate ibintu byanyu vuba mugende. Bundaga agasuzuguro mu rugo rwanyu. Ese sheri, Karameli. Ugiye gusubira epfo yakuvomera? Yego ngiye kuvomera za nyanya kugira ngo muheruka tuzihumbikara. Harakerera. Ngeze ko nabimenyereye iki kuva kera. Yego. Aha ni karibu. Sunika. Wapfuye arihuse. Reka nta bagira koko. Kwite byawe sha. Sha mu rugo rwanjye. Izo njara urazihana. Ariko sheri. Iki? Ubu nibwo buzima wahisemo. Narinje kugucyura ngo dutahe tugenda ahubwo kuko ntabwo wakumya kubabara gutya. Ngo sheri wande? Sheri wanjye. We. Byawe ubundi. Nahisemo gusanga uriye. Tuza mugabo. Asohora ambasikisha. Ishyamba cyari mu rugo rwanjye. Uri kadogo urabizi si? Kadogo? Hafi. Dore ubwanwa bwaraje. Sheri reka njye gukinga noneho twigendere tujye no mu kabari. Twigendere rwose twigire mu kabari. Si ngubu koko aza dusohokera iwacu. Ariko umva se. Ngwino twumvikane. Aho ngaho. Ihangane basi. Ihangane uze. Please. Ihangane. Sohoka tuvugane. Va mugabo. Sohoka ndakwinginze. Va mugabo. Uriya ntangakira umugore wawe. Uriya n'umugore wanjye. Usigaye warabaye utyo koko. Wahetse kunsakuza mu matwi. Ihangane ugaruke. Ihangane. Please. Sheri. Nari ngarutse. Byibuze basi niba mbabarira umimbabazi. Nagukunze ukiri umusore, Ugira ngo ahari nakunze amafaranga. Mu gihe rero bitakunze, nahisemo gukunda uriya muntu. Ubwo rero komezanya n'amafaranga yawe ugenda. Chérie, umukozi? Cyane. Chérie, basi inshinga. No, nakubwiye Icyo ngo Kinyarwanda akubwiye, musore. Genda. Mwumve, mwumve. Komezanya n'amafaranga yawe, genda, tuvire mu rugo. Go ahead, chérie. Genda, genda, genda gukemura ibibazo. Please. Genda, genda, genda. Wagiye? Sohoka nde? Genda. None? Yego. Sohoka? Sohoka. Ariko Nawe ugenda, guma n'amafaranga yawe. Eee.